Tekereza ko uri mu gihugu cyanyu, umutima wawe wose uri ku ikipe y'igihugu, utegereje intsinzi nk'aho ariyo isobanura ibyishimo byawe byose, ariko mu masegonda make ibyishimo bigahinduka intimba, maze ukagwa igihumura imbere y'abantu. Uyu ni umugore wo muri Morocco wahuye n'ikibazo gikomeye nyuma y'uko Senegal itsinze igatwara igikombe cya Afurika. Ese ni umupira gusa cyangwa hari ikintu kirenzeho abantu benshi tutamenye? Mu masaha make ashize, ku mbuga nkoranyambaga hakwirakwiye amashusho yateye benshi ubwoba n'amarangamutima. Aya mashusho agaragaza umugore wo muri Morocco uri mu byishimo byo kureba umukino wa nyuma w'igikombe cya Afurika. Uyu mugore yari kumwe n'abandi bafana, bose bafite icyizere ko Morocco ishobora kwegukana igikombe, cyane cyane nyuma y'urugendo rukomeye iyi kipe yari yakoze mu iri rushanwa. Ariko uko iminota yagendaga ishira, byagendaga bigaragara ko ibintu bitari kugenda uko abafana ba Morocco babyifuzaga. Senegal yatangiye kugaragaza imbaraga, ubunararibonye n'ubushake bwo kwegukana igikombe. Igihe umukino warangiraga, Senegal ikaba ariyo yegukanye igikombe cya Afurika, ibyishimo byaturitse ku ruhande rumwe, ariko urundi ruhande hari ababonye imitima yabo ishegeshwa bikabije. Uyu mugore, nk'uko bigaragara mu mashusho, yahise atangira kugaragaza ibimenyetso byo kuremererwa, maze agwa igihumura, abantu baratabara bihutira kumufasha. Aya mashusho yahise akwirakwira ahantu hose, abantu baratangara, abandi barababara, harimo n'ababifashe nk'ibisanzwe mu mupira w'amaguru. Iyo urebye neza, ubona umupira w'amaguru atari umukino gusa. Ku bantu benshi, umupira ni ibyishimo by'igihugu, ishema n'icyizere. Rimwe na rimwe hari n'ababibona nk'ubuzima bwabo. Ariko hari aho bigera urukundo rw'umupira rukarenga urugero. Iyo umutima wawe wose uwushyize ku ntsinzi kandi ukayitakazaho byinshi, nyuma ingaruka ziba zikomeye cyane, haba ku mutima no ku buzima bwawe. Isomo rikomeye ni uko tugomba gukunda siporo, tugashyigikira umupira wacu, ariko ntitwemere ko badutwara ubuzima bwacu cyangwa ubuzima bw'abandi. Kunanirwa kwakira gutsindwa ni ikibazo abantu benshi bahura nacyo, kandi iyi nkuru irabigaragaza neza. Wowe urabibona ute? Ese umupira w'amaguru ushobora gutuma umuntu agira ikibazo gikomeye nk'iki, cyangwa bamwe ni uko baba bashyize amarangamutima menshi ku mukino? Andika igitekerezo cyawe muri comment, ndifuza kukimenya. Niba wishimira izi nkuru zisobanuye mu buryo bwimbitse, zibutsa amarangamutima kandi zigatanga isomo, ntibagirwe gukanda follow na subscribe na like kugira ngo iyi nkuru igere kure. Iyi video inshuti zawe zikunda umupira w'amaguru, kuko isomo ririmo rikwiye buri wese. Tuzongera kugaruka n'izindi nkuru zikomeye zivugwa hose ku isi, ariko zisesenguye mu buryo wumva neza. Murakoze cyane.